None Chérie. Ongera ufate agafoto. Uriya muntu atakwishyuye, arakwishyuye cyangwa yakoherereje? Umva mwana, ako se nawe wari unyambuye mwa. Nta nibeshye kabisa, sorry. Shyira kuri iyi nimero. Arega nawe iyo undi imbere ndagenda nkaba igihuye nini neza, isereri ikamfata. Sorry, ntabwo nibuka ko umukiriya ahari. Mbona yashyizeho. Sawa, urakoze mwana. Urakoze nawe. Uzagaruke. Murakoze. Ariko kiriya gihe cy'akayiko kamwe mu majaga nk'atatu gakurikiza. Wongera ufate agafoto. Tumufotorera hasi. Nifotoreze ku kinoneho? Oya, ibintu bireke, ndashaka ifoto yo gushyira muri screen hano. Ariko none ngaho ufotora hariho umunzani. Ujya kwipima. Chérie, reka blague ariko. Serious, sibyo? Yes, ubwo ni blague. Aho kerekana ifotozi nk'umuntu uri muri ofisi, wenda ni nka minisitiri. Nta kibazo. Andananiwe. Ubone bana hariya ruguru. Hariya se gutya? Ufite igitwe cyiza. Oya se, noneho wibiza narangije. Okay. Nasoje nako. Ubu nanjye ugashyira muri screen, umuntu wese uzajya umbona azagira ngo mfite umugabo. Ariko aha ngaha neza wagira ngo ni nka minisitiri wo muri Kenya. Si uri minisitiri wanjye ubu ngubu. Ese shu twaheze mu mafoto. Kwibagirwa kuganiraho. Amahoro se noneho? So ni amahoro, ariko ejo bundi teta yanyuze hano.